Nyakubahwa guverineri w'intara y'Iburengerazuba, banyakubahwa bameya, banyamasheke na Rusizi, banyacyubahiro mwese mu nzego zitandukanye, abafite imiryango, ababyeyi babo bafite abagabo bibuka, abagore, abana, bashiki babo, basaza babo n'abandi bavandimwe, nagira ngo nanjye mbakomeze cyane kuri uyu munsi. Twibuka abatutsi biciwe hano Gashirabwoba by'umwihariko. Ndabanza gushimira uwaduhaye ubuhamya, Bikorimana Yozefu, ubutwari bwinshi yagize bwo kudusobanurira amateka abatutsi banyuzemo muri iki gice, ariko akanaba yagiye yerekana abatutsi bishwe akavuga n'ababishe. Benshi bakunze gutinya kuvuga amazina y'abicanyi nk'aho abatutsi biyishe. Ni byiza rero yuko Bikorimana yatubwiye bamwe yabonye ibyo bakora, kugira ngo n'abato bazajye bamenya yuko hari abakuru bakoze amahano, bakoze ibidakorwa batatiye umuco. Ndanashimira kandi mu bo yatubwiye abahutu bake bagize ubutwari bwo kurokora abatutsi mu buryo bukomeye, bakabafasha bagashobora kugeraho barokora nka Bikorimana. Ni bakeya iyo tugira amahirwe bakaba benshi, tuba dufite n'abarokotse benshi, ariko nabo bakeya beza turabashimira. Ndanashimira Muhanzi Bonhomme nawe wadukomeje, wambutsira ishyamba rya Nyungwe, urugendo ntabwo ari rugufi, akaza gufasha abantu hano Gashirabwoba kugira ngo twibuke tunabishyira mu ndirimbo nk'uko abifite mu nganzo, dukoresheje amagambo akwiye. Ndanakomeza kandi by'umwihariko umuryango wa Alex Kamana tugiye gushyingura mu kanya, n'umuryango wa Ngirabatware Karodiyani batubwiye, ndetse n'abatutsi babiri tutashoboye kumenya abari bo, namwe mukomere mwihangane. Hashize imyaka 30 Jenoside yakorewe Abatutsi ishojwe kandi ihagaritswe. Ndavuga ishojwe kuko muri 1994 atariyo Jenoside ya mbere Abatutsi bari bakorewe amateka y'u Rwanda. Icyabaye gishya muri 1994 ni uko habayeho kwica nta kugira usigara, ndetse nta no kugira ahantu na hamwe bareka, harimo za kiliziya, insengero, ibitaro, aho bavurira. Yabitubwiye Bikorimana aduhaye mu buhamya. Iki ngiki rero nacyo tujye tugishima kuko nibwo bwa mbere muri imyaka 30 mu mateka y'u Rwanda habayeho kwibuka, habayeho gutekereza, habayeho guherekeza, habayeho kuzanira indabo, habayeho kuzirikana abatutsi bishwe. Nibwo bwa mbere barishwe muri 59, barishwe muri 63, barishwe muri 1992. Icyo gihe ntibibutswe kuko leta yabikoraga itabyemeraga. Kuri tariki ya 2/10 kandi dufite n'ahandi bariho bibuka, bariho baribuka i Kabgayi muri uyu mwanya. Ejo i Butare Huye bibutse bari bahari imiryango yazimye. Imiryango yazimye rero nayo idafite undi wo kuyibuka uretse twebwe, nayo tuyitekereza by'umwihariko kuko ntabwo ari mikeya. Mu bushakashatsi umuryango JRG uhuza abahoze ari abanyeshuri muri kaminuza wakoze mu gihe cy'imyaka 10 kuva mwaka 2009 kugeza muri 2019 bagaragaje abashoboye kumenyekana imiryango y'abatutsi 15,593 1,593 yarimbuwe ikarangira. Ni ukuvuga imiryango biciye umugore, umugabo n'abana igashira yose. Iyo miryango yari igizwe n'abantu hafi 1,768,871 n'abantu rero benshi nabo badafite uwo kubazirikana uretse twebwe uyu mwihariko nawo tubahe. Ndetse
iyi ntara y'iburengerazuba n'iy'amajyepfo nizo ziri no ku isonga yo kuba zifite imiryango yishwe ikarangira kuko akarere ka Karongi niko gafite benshi niko kambere mw'ibyo bibi gafite imiryango 2839 yishwe y'abatutsi ikarangira imiryango yari igizwe n'abantu 13371 Nyamagabe iri hirya hano duturanye na Nyamasheke ikaza ku mwanya wa kabiri ifite imiryango 535 y'abatutsi bishwe bakarangira hano Nyamasheke hamenyekanye imiryango 570 y'abatutsi ishwe irashira yari igizwe n'abantu 224 muri Rusizi hamenyekanye imiryango 97 y'abatutsi yari mu ikarangira yarigizwe n'abantu 361 batinzeho gatoya kugira ngo nkuko nabivuze aba bantu batagifite undi wabo uretse twebwe nabo tubahe umwihariko kuki rero hariho imiryango yazimye ni ikibazo abana bamwe nk'aba ngabo bagomba kuba bibaza ati kuki abantu bitwaga abahutu bahagurutse ari abanyarwanda bakica abandi bantu b'abanyarwanda bitwa abatutsi natwe bakuru biratuyobera ariko bifite igisobanuro igisobanuro gihari nuko leta yashyizeho gahunda y'ironda bwoko rikandamiza abatutsi kandi igena kubica bose ikabarangiza gahunda ya leta politique ariko politique mbi nabo ijambo genocide riva ijambo genocide ntabwo ryahozeho amateka y'u Rwanda ryazanye no kwica abatutsi genocide rero rivuga kwica ubwoko kwica itsinda ryose ry'abantu hashingiwe ku bwoko bakicwa bakarangira n'abatabonetse ngo bicwe nabatishwe nako bikaba bituruka yuko batabonetse ngo babice ngiyo iyo gahunda mbi yaranze amateka ya genocide nibyo ngiye kunyura mu muri makeya kuko ni ibintu bisobanuka kugira ngo munumve uburyo bwo kugomba kubyirinda intandaro rero yabaye yuko bitewe n'ubukoloni bwari mu Rwanda hari abanyarwanda basabye yuko igihugu kiyoborwa n'abanyarwanda igihugu kikava mu bukoloni ibyo bitangira hagana mu mwaka w'1956 bigeze muri 59 ho barabyandika ku buryo bugaragara abenshi rero basabye ku bukoloni burangira bari biganjemo abatutsi icyo gituma ababirigi bikoma abatutsi noneho bashyiraho umugambi wo kubavana mu nzego zose z'ubuyobozi kubica no gushyigikira igice cy'abahutu cyari kibumbiye mu ishyaka rya Parme Hutu kugira ngo babe aribo bakorana n'ababirigi hanyuma bice b'abatutsi banabavane mu nzego z'imitegekere y'igihugu iyo rero gahunda itangira ityo muri nzeri 1959 ku itariki 5 nyirizina ububirigi bunohereza umusirikare mukuru bavanye muri Congo Colonel Girogiste afite ubwo butumwa afite iyo mission yo kuvana abatutsi mu nzego z'imirimo bakicwa bagasimbuzwa abahutu kandi abo bahutu nabo bagashyigikirwa no kwica abatutsi bikorwa bityo mwumve abitwa ko ari abakoloni nako na abakoloni nibyo ariko ubundi narimvuze kubitwa gutyo kuko mu nshingano bari bafite inshingano yo kugeza igihugu ku bwisanzure burambye busesuye bwuzuye nicyo umuryango w'abibumbye wari warahayeho ababiri igihindagizo nk'u Rwanda ari nayo mpamvu abo bantu bakeya biganjemo abatutsi bari bamaze kwiga barajijutse basabaga ku bubirigi bwubahiriza ibyo bwari bwarasabwe n'umuryango w'abibumbye no kuvuga guha igihugu iterambere rirambye kandi bikozwe n'abenegihugu urwango rw'abatutsi ruturuka aho ngaho hari igitabo ibimbabwira ntabwo ari ibintu mpimba hari igitabo ndetse na raporo nyinshi z'ababirigi ubwazo zibigaragaza ariko umwe mu bari mu bategetsi babirigi bari mu Rwanda wari administrateur
administrateur ni kuvuga ni nka meya w'iki gihe witwa rero Louis Jaspers yanditse igitabo mu mwaka wa 2013 ni vuba aha yakise ngo ma vie d'administrateur de territoire ni mu gifaransa niho kuvuga ngo ubuzima bwanjye igihe nari umuyobozi wa territoire ndi mu Rwanda agaragaza nyine ibindiho mbabwira uburyo abatutsi bafashwe nk'abanzi b'ababirigi bafatwa nk'abanzi b'abahutu noneho ababirigi icyo kibazo bakigira intambara yabo yabivuza cyane rero ndavuga mu magambo y'igifaransa ariko ndanabishyira mu kinyarwanda ku batacyumva ati uko babibonaga ati nous avons devant nous un ennemi mortel lunar ati dufite umwanzi imbere yacu w'urupfu ni ishyaka rya inari kuko n'ababiriki dufite umwanzi wacu ishyaka rya inari ryari ririmo abatutsi benshi ariko umva ko ababiriki bavuga ati dufite umwanzi wacu kandi uteye kimwe n'urupfu ni ishyaka rya inari nous devons le détruire tugomba kumusenya kumutsemba détruire no kwicukarangiza ugatsemuka ukamara kandi kuvuga kwica ishyaka rya inari biravuga kwica abarigize no kwica abatutsi bose numva ni gahunda y'ababiriki arakomeje ati un des moyens de le faire est de renforcer les positions des ennemis d'orinar ngo bumwe mu buryo bwo kubikora bwo gutsemba inari n'ugushyigikira n'uguha imbaraga abanzi ba inari abo bitaga abanzi ba inari ni abahutu by'umwihariko ishyaka rya Parmehutu icyo nari nibagiye kubwira gato nuko aya magambo uyu Louis Jaspers yanditse asobanura neza ko ari ibyo yabwiwe na Colonel Rogist bijyanye n'ubutumwa bwe yari afite mu Rwanda ubutumwa bwe bwo mu Rwanda yari afite mu Rwanda ari ukuvanaho ishyaka rya inari rifatwa nk'ishyaka ry'abatutsi kandi bagashyigikira abanzi ba inari ni ukuvuga abahutu noneho umututsi wese n'undi wese barizwa muri inari bakaganzwa bakicwa bakajyanwa ahantu hose habi hashoboka iyo gahunda rero yashyizwe mu bikorwa tuze hano muri Cyangugu kuko ariho turi mu yahoze ari Cyangugu yahoze ari Cyangugu ni nabyo Kayisire yavuze nibyo harimo igice nemeranya nawe abantu bari babanye neza muri rusange ariko ishyaka rya Parmehutu ryahagize imbaraga noneho haba abahutu babaye ku isonga iyo gukangurira abandi baturage muri uru rwango rw'abatutsi no gufatanya n'ababiriki barimo bitwa babongwa n'ubusa Damian barimo bitwa bayakagaba n'abandi ndaza no kubabwiraho mukanya bangaba aba bahutu rero binjijuke muri Cyangugu nibo bagiye ku isonga yo gukora ubukangurambaga mu baturage hanyuma koko hari abaturage bo muri Cyangugu bahutu bakomeje gufasha abatutsi ndetse bakabafasha no guhunga babambutse Bukavu muri Kongo ni Burundi bakajya banabashyira amatungo yabo n'imyaka yakwera bakabashyira hanyuma biza kugaragara ko ubwo bumwe buteye ikibazo hashyirwaho gahunda yo gutwika amazu y'abatutsi yarasigaye muri Cyangugu hagati ya 60 na 61 yaratwitswe cyane kubatwikira kugira ngo bitere ubwoba n'uwari we wese n'umuhutu wese wari ukibashyigikiye uko kubatwikira kandi byarakozwe cyane muri Cyangugu kurusha ahandi mu buryo bwo kugira ngo banababuze aho batura banabatera ubwoba babatera ubwoba kubera iki babatera ubwoba kubera ko muri ya gahunda yo guhindura ubutegetsi ababirigi bashyizeho bagennye amatora muri 60 niho hatangiye amatora y'abagomba gusimbura abatutsi bishwe ndetse n'abahunze ariko mu kugira ngo abatutsi bataziyamamaza n'abayoboke ba inari nabo bataziyamamaza niho bashyizeho gahunda yo kubatwikira batwikiringo aha rero muri Cyangugu muri 60 ukwezi kwa 5 n'ukwa 10 hatwitswe amazu menshi imururu Nyamasheke Shangi Mwezi n'ahandi ku buryo kandi ikintu
kibabaje nuko ibi byakorwaga ku butegetsi bw'ababirigi bakanabishyira muri raporo raporo zanditse niyo mpamvu tubibona raporo rero yabo y'ababirigi igaragaza ko nko ku itariki 10 z'ukwa 10 igihumbi magana cyenda mirongo itandatu iyi ni raporo y'umwaka wa 1961 igaragaza ko muri Cyangugu hatwitswe amazu y'abatutsi arenga 300 umunsi umwe amazu 300 n'abantu benshi umva rero iyo leta ifashe gahunda yo gutwikira igice kimwe cy'abaturage kandi ikabishoramo abandi baturage ikabarimo ibikoresha abo batwikiwe barajya hehese kugutwikira ni ukukwirukana no kuguca mu gihugu hanyuma byarakomeje raporo 1961 none y'ababiri igaragaza yuko mu kwezi kwa gatanu 1961 ndetse no mu kwa karindwi urugomo n'ibi byo gutwikira abatutsi muri Cyangugu byakomeje inzu nyinshi ziratwikwa izindi zirasenywa kugira ngo bababuze kwiyamamaza mu matora y'abajyanama ba komine yagombaga kubaho aya matora y'abajyanama ba komine rero niyo abaturage urumva batoraga abajyanama ba komine wenda sinari ngisobanuye noneho abaturage abajyanama batowe bakaba ari nabo bitoramo burugumesitiri uzabayobora uku gutwikira abatutsi rero no kubakorera urugomo rwose kwari ukugira ngo bababuze n'abo batishe cyangwa badahunze bababuze kwiyamamaza kugira ngo hatagira umututsi uzibeshya akajya mu nzego z'ubuyobozi ndetse n'abayobozi ba inari inari rero no kuyikoma ni ikintu gikabije kibi kandi kuko niryo shyaka ryonyine ryari rifite abahutu n'abatutsi no mu nzego z'imitegekere n'abaturage niyo mpamvu baryikomye bagira ngo barice intege ku buryo bwose bushoboka nk'uwari yoboraga ku rwego rw'igihugu akenshi ari n'abatamumamenye ariko wayoboraga ishyaka rya inari n'umuntu witwa Komerebero Kosima kuva 1959 yari umunyabutare hariya mu karere ka Huye yari umuhutu wari uyoboga ishyaka rya inari umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya inari nawe yari Michel Rwagasana yari umuhutu ni mwene se wabo Kayibanda hariya mu karere ka Muhanga n'abandi yari ishyaka mu by'ukuri ribumbatanya abaharanira demokarasi bose kuryibasira rero nicyo byari bivuze uko gutwikira abatutsi rero n'abayoboke bya inari byagize koko umusaruro mubi kuko batinye kwiyamamaza bari bataricwa noneho ku buryo nk'ababurugumesitiri batowe muri 60 nababwiye niho amatora yabaye mu kwezi kwa karindwi hatowe ababurugumesitiri 229 aba bose nta muntu n'umwe wa inari wari urimo nta mututsi n'umwe wari urimo bibereke ko rero bimwe nababwiye mu kanya babwira ko rojisi yavuze ko misi afite ni ukuvana abatutsi mu butegetsi agashyira abahutu kandi binyuze mu gushyigikira umwanzi w'abahutu ariwe inar murumva umusaruro bitanze hagiye haba burugumesitiri nta mututsi n'umwe urimo nta n'umuyoboke n'umwe wa inari urimo ironda bwoko rero nababwiye ntangira ngiryo aho riri noneho ubwo urumva hagiyeho ubutegetsi bushingiye ku bantu bafite urwango kandi bagaragaza urwango ku bandi banyarwanda jenoside ngiyo intandaro yayo kuyumva bisaba gusubira muri iyi myaka ariyo mpamvu ku mwanya nk'uyu tubigarukaho ntabwo tuba dushaka ko uru rwango hagira uruha agaciro ni ukugira ngo rufashe kumva impamvu abana nka Bikorimana wari mutoya ahigwa n'abandi bana bagenzi be bigishijwe uru rwango naho rwavuye muri 1963 hano mu yahoze ari perefegitura ya Cyangugu cyane cyane Gikongoro duturanye habaye ubwicanyi buremereye kuko noneho rya shyaka rya Parmehutu ryari ryamaze gushyirwa ku butegetsi ku buryo noneho bwuzuye busesuye igihugu aricyo aribo bakiyobora bonyine umwaka umwe ku munsi bizihiza isabukuru bagombye kwiza isabukuru bishimye bamaze ubwigenge ahubwo muri 1963 niho hakozwe jenoside ya mbere noneho yanavuzwe icyo mu mahanga inavuga icyo n'abanyamahanga bayibonye uburyo rero iyicwa ry'abatutsi 1963 ryakozwe bihura neza n'ubwo muri 1994 n'abahinyere ebyiri muri 1963 leta yitwaje ko ngo hari abatutsi bake b'impunzi bari Burundi bateye mu Rwanda noneho ishyiraho gahunda yo gutsemba abatutsi basigaye mu gihugu
ibitangiriza muri prefetura ya Gikongoro cyangwa ngo bigerayo Kibungo Gitarama n'ahandi. Kugira ngo ibyo bishoboke, umva leta ishyizeho iyo gahunda yo kujya kwica abatutsi ngo mu rwego rwo guca intege abitwaga inyenzi bateye igihugu. Leta rero yakoze iki? Yateguye iyo gahunda nyine yo kujya kubica, hanyuma yohereza muri za prefetura ba ministre. Umva ministre nkanjye nkaza mfite ubutumwa bwo kuza kubwira abaturage kwica abandi. Byatangiye muri 1963. Ibyo no muri 1994 byarakozwe n'impamvu nababwiye ko muri 1994 nta gishya cyabaye. Igishya cyabaye ni ukurimbura, ariko uburyo bwakoreshejwe ni bumwe. Perezida Kayibanda yafashe ba ministre be abohereza muri buri prefegitura kujya gukangurira abahutu binyuze mu ishyaka rya Parmehutu kwica abatutsi. Nimukiye ko ba ministre b'abanyarwanda bigiye bari benshi icyo gihe guverinoma yari igizwe n'ababiligi n'abanyarwanda babaga bavanze. Iyo ministeri yabaga iyoborwa na ministre w'umunyarwanda, umunyamabanga wa leta umwungirije yabaga ari umubiligi gutyo. Ariko bafashe abanyarwanda bari bohereza kujya kuyobora ubwicanyi muri perefegitura zitandukanye. Abanyarwanda rero bari ba ministri 9 bakurikira: Kalisa Habamenshi, Baritazabica Mpaka, Kariope Murindahabi, Rwasibo Jean Baptiste, Lazaro Mpakaniye, Nkezabera Damian, Otto Rusingiza Ndekwe, Gaspari Kimana na Tadeyo Bagaragaza. Wenda aba hano mu yahoze ari Cyangugu, aba bantu ntacyo bababwiye kuko nta n'umwe havuka. Ariko umwe muri bo, Otto Rusingiza Ndekwe, yari ministri icyo gihe imirimo ya leta muri 1963, yavukaga muri prefetura ya Ruhengeri mu karere ka Musanze, niwe perezida Kayibanda yohereje hano muri Cyangugu kuyobora iyicwa ry'abatutsi. Otto Rusingiza Ndekwe araza arahagera, hanyuma gahunda yari uko yari iteguwe bwe nicyo cya kabiri. Gahunda uko yari iteguwe nuko abakristo bajyaga mu misa ya Noheli kandi bakajya benshi. Bategwe rero gahunda yo kujya kubatega bavuye mu misa. Misa irangiye bagatoranyamo abatutsi bakabica. Niko byakozwe henshi cyane. Hano rero Cyangugu Otto Rusingiza Ndekwe yaraje akorana inama na prefe Ngirabatware Pascal wayoboraga Cyangugu. Mwari baramuhaye izina bamwitaga Gahini kubera ubugome bwe. Uyu Pascal Ngirabatware bakorana inama kuri prefegitura ya Cyangugu, bagena uko bajya kwica abatutsi nyuma ya misa. Inyamasheke, Ishangi, Nimururu na Mibirizi niho batangiriye. Noneho bohereza muri iyo nama, ariko harimo n'uwari uhagarariye abasirikare. Wari uhagarariye abasirikare nawe n'izina muzi cyane, Aloys Nsekarije. Nsekarije niwe wayoboraga ingabo muri 1963 i Cyangugu. Bafatanya n'uwayoboraga polisi i Cyangugu, nawe izina mushobora kuba muri iza bakuru, Sylvestre Bariyanga, yayoboye prefetura ya Kibuye, yabaye prefe ya Kibuye igihe kinini. Abo n'abandi na babandi babongwa n'ubusa nababwiye, ababurugumesitiri baraza. Inama rero bamaze bayikora ku manywa, bemeza uburyo ayo maparuwasi amaze kubabwira. Baza kohereza imodoka za gisirikare na liste z'abatutsi baburugumesitiri bateguye, bakajya gushaka abatutsi baje mu misa. Noneho misa yarangira bakabatwara. Niko babigenje, bajya mu Ruru, bajya Inyamasheke. Misa irangiye bafata abakristu b'abatutsi bakajya bapakira mu ikamyo bakabajyana. Babanje kubafungira ku biro bya komine cyane Kimbogo ni Kameme, kuri komisari ya polisi Kameme. Bamaze kubakusanya i Cyangugu, batanze amabwiriza yuko bagiye benshi bajya kubicira muri Nyungwe, kubicira mu ishyamba rya Nyungwe biyobowe n'uyu ministre Otto Rusingiza Ndekwe. Mu bo twashoboye kumenya ni abantu biciwe muri Nyungwe, harokotse umuntu umwe gusa witwa Vedaste Mazimpaka. Mheruka ari umuntu w'umusaza ngubu, sinzi niba kibaho, ariko bishize bigeze kubonana. Niwe wenyine warokotse mwa abo bantu biciwe mu ishyamba rya Nyungwe, bapakiwe n'imodoka za gisirikare bavuye aho hantu nababwiye. Amazina rero y'ababatwaye bajya kubica ni bandi? Ba bandi bari bagize iyo komite ya jenoside muri Cyangugu 1963. Perefe Pascal Ngirabatware namubabwiye, ministre Rusingiza Ndekwe namubabwiye, wayoboraga abasirikare Cyangugu Nsekarije namubabwiye, wayoboraga polisi Alphonse Bariyanga, umukuru wa Parmehutu muri Cyangugu ariko ari n'umugenzuzi wa Parmehutu ku rwego rw'igihugu, Damian Bongwa n'ubusa namubabwiye. Uyu nawe bamuhimbaga Rumirwaka. Abanyarwanda bagezeho basanga ubwicanyi akora ni burarenze. Umva perefe bamwita Gahini,
uyo baraparimpa utumuri cyangugu ni rumirwaka ibongwa n'ubusa hakaba wari vice president w'inteko ishinga amategeko umva cyangwa umwe ari mfite umuntu ukomeye inteko ishinga amategeko baba depute nababwiye batari bafite umutusi numwe uwari wungirije president w'inteko ishinga amategeko yari umunyacyangugu witwaga Aloyizi Nzabonimpa inteko ishinga amategeko yaburwaga na Anastase Makuza umwungirije Aloyizi Nzabonimpa wo muri cyangugu mwumve ni guverinoma yo ubwicanyi ariko ni inteko ishinga amategeko barafatanya hakaba n'umudepite uyu namubabwiye yakagaba Yozefu nawe ari umudepite w'umuparimahutu hano icyangugu yari nawe mwiyi komite yatoranya kuko jenoside ikorwa n'uburyo bajya kwica abatutsi nyuma ya misa ya Noheli n'ababurugumesiri rero uwamururu niwe nashoboye kumenya niwe witwaga Bernard Bahagare abandi ntabwo amazina yabo nashoboye kuyamenya ariko abo nibo bari ku isonga ibi bikorwa ariko ntabwo tuguye kujya tuvuga ikibi gusa n'ibyiza birahari mu byiza nuko icyo gihe abapadiri bari inyamasheke ariko n'abarahandi bamwe na bamwe inyamasheke hari abapadiri babiri babaye intwari cyane babazungu ntabwo ari abanyarwanda uwitwaga Aribazo yari umupadiri w'umufaransa umupadiri wera n'umupadiri w'umuswisi witwaga Hans-Jörg Gier abapadiri bahanganye na perefe nyirabatware ku buryo buremereye baramwandikiye bamagana iyicwa ry'abatutsi rikorerwa muri perefegitura cyangwa ubu rigakorwa abakristo bavuye mu misa kandi bigakorwa ku mabwiriza ya leta baratabaza mu mahanga baratabaje mu mahanga bandika amabaruwa atandukanye harimo ibaruwa yo ku itariki 15 mutarama 1664 n'ibaruwa yo kuri 22 z'ukwa mbere muri 1664 Padri Bazorero ya mwibaruwa ye amaze kuyandika bayohereje hirya no hino mu mahanga ku buryo umuryango mpuzamahanga utabara imbabare wamaze kubibona wiyemeza kohereza intumwa mu Rwanda ziza kureba iyicwa ry'abo bantu Perezida Kayibanda amaze kumenya yuko umuryango mpuzamahanga ugiye kohereza intumwa zije gukora iperereza bakoze ibintu bibiri Perezida Kayibanda yohereje abajya guhambisha imirambo kose mu gihugu anohereza abaminisitiri nk'uko yari abohereje mbere kujya kureba ko koko nta mpunzi zigisigaye ku maparuwasi kugira ngo bazisabe gusubira iwabo ariko mbere yuko nanasobanura ibyo ngibyo reka mbabwire iyabaruwa Padri Bazo na Hans-Jörg Gier banditse mwumva uburyo aba bantu babaye intwari nabo tugomba kujya tubazirikana mu gikorwa nk'iki ngiki ibaruwa ku itariki 22 z'ukwa mbere 1664 Bazo yandikiye Perefe Nyirabatware yamubwiye ibi bikurikira Bazo yabanje n'uwo mwungirije babanje kujya ku ishyamba rya Nyungwe aho bitaga kuri kilometero 35 hicaho abatutsi babanza barahabona babona n'imodoka zagiye zibatwaraho zanyuze n'imirambo barayihasanga ariko imirambo yaratangiye kubora ariho n'amasazi Bazo dore uko yabimwandikiye ati imibiri myinshi y'abantu batarashyingurwa iracyagaragara ku muhanda wa Cyangugu na Butare kuri metero 200 uvuye aho bita kuri kilometero 50 iruhande rw'ibumoso bw'umuhanda umunuko ni mwinshi urumvikana na n'ubu ndetse hari za miliyoni na miliyoni z'amasazi zihatumuka yabyanditse mu gifaransa ubu ni ikinyarwanda bishyizemo niyo mpamvu umba hari amagambo amwe n'amwe ndagoye ati jyewe ubwanjye najyanyeyo na mugenzi wanyu unyungirije duha umugisha izo zirakarengane zishwe namwe ubwanyu ku itariki 30 ndetse n'iya 31 Ukuboza 63 ibimenyetso by'imipira y'imodoka z'abajyanyo zigiye kubica iracyagaragara aho zanyuze mu byatsi ndetse n'amasasu yabarashe araboneka ku bisigazwa by'imibiri yabo bavuze ibisigazwa mu mbabare kuri iryo jambo ati mu izina ry'uburenganzira bwa muntu ndagusaba bwana perefe gukora ibishoboka ugaha izo nzirakarengane icyubahiro zikwiye zigahambwa kimuntu ndagusaba kumbwira niba yego cyangwa oya abakristo bakurikira bakiriho
hani cyo giye abapadiri akenshi bavugiraga cyane cyane abakristo abandi batutse bagaba bari mu yandi madini ntibabitagaho cyane bari baga cyane cyane abakristo babo birumvikana noneho ati ndashaka kukubaza niba abakristo bakurikira bakiriho mfite inshingano nk'umupadiri gaturika yo kubasengera no gusaba ko abapfuye bose basengerwa mfite inshingano kandi yo kubimenyesha imiryango yabo yarokotse no gufasha abapfakazi babo abapfakazi kubera iki kuko akenshi bicaga abagabo mbere yo kwica abagore n'abakobwa noneho padiri baza karondora amazina yabo yibuka akavugamo aya mazina tujye tunayavuga bidufashe n'aba bantu nabo kubibuka kuko batigeze bagira umwanya wo kwibuka nk'uko navuzwe mbere baza akavuga ati uwa mbere yokorwa kwaye umukarani wa paruwasi Nyamasheke ubimaze imyaka 20 yavutse mu mwaka wa 1924 afite abana batandatu Krizoroge Kapitura wavutse mu mwaka wa 1931 afite abana 4 Anatoli Saveri wavutse mu mwaka wa 1923 ni umubyeyi w'abana batandatu Sebastian Sesonga wavutse mu mwaka wa 1933 umubyeyi w'abana 4 Spiridio Mugunga wavutse mu mwaka wa 1914 afite abana 7 Vrupianus Gataija wavutse mu mwaka wa 1927 afite abana 5 Innocent Mafaranga wavutse mu mwaka wa 1917 umubyeyi w'abana 8 Padiri baza gakomeza avuga ati batanu ba mbere bavuka muri komine ya Kagano uga Kagano ndakeka ni hari ya karere kubatse ati babiri ba nyuma bakomoka muri komine Kirambo bose bavanywe mu ngo zabo kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri tariki 24 Ukuboza bajyanwa muri gereza ya Perefegitura kuwa gatanu tariki 27 Ukuboza 63 hanyuma bicwa tariki 30 cyangwa 30 ni mukoza 63 bo nakomeza ariko murumva uburyo bazo abivuga uyu mupadiri w'umuzungu uko byakozwe kwica abatutsi 63 ni nako byakozwe muri 94 mbere y'icyumweru ku itariki 15 z'ukwa mbere 64 nigeze kubabwiraho padiri bazo nanone nawe undi mugenzi we banditse ibaruwa noneho bohereje mu mahanga ariko iyo bohereje mu mahanga bakanasobanura uburyo banabiganiriye na prefe ariko prefe akabamagana akabwira yuko atari uriho ubikora kandi ko ibyo bitagomba kubahangayikisha mu buryo bwari bwose nababwiye kandi mu kanya gashize ngiye kubibereka n'ikimenyetso uburyo leta none imaze kumenya kwize intumwa z'umuryango mpuzamahanga utabara imbabare zigiye kuza mu Rwanda kureba uko ubwicanyi bwagenze leta yaje abajya kubahambisha guhamba no gusiba ibimenyetso babishinze rero wayoboraga polisi y'igihugu bamwitaga komiseri mukuru yitwaga François Mbirigi iyo muvuye hano Nyamasheke Kamembe mujya Huye cyangwa mu Kigali muca ku Kigeme murahazi hari urusengero rw'Abangirikani uyu François Mbirigi niho yavukaga ku Kigeme hariya mujya muca rwose mujya mufasha urugendo yavuye rero i Kigali aza mwizi prefecture z'amajyepfo niho yahereye aje kureba niba abantu bishwe barahambwe kugira ngo nyine imenyetso babihishe akora raporo dore mbasomera agace kamwe gato cyane ka raporo yakoze y'ubu butumwa ati navuye i Kigali tariki ya 7 Mutarama 64 nimugoroba ku mabwiriza ya minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu icyo gihe minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yari baritazari bica mu mpaka njya muri prefecture zimwe na zimwe guhambisha imirambo itarahambwa tariki 8 Mutarama mu gitondo nageze Butare mbonana na perefe wa Butare n'ukuriye polisi i Butare banyemerera ko intumbi zose zishwe zahambwe ko nta n'imwe ikiri hejuru y'ubutaka itarahambwa ugageze Butare baramubwira bati abatutsi bose abo twishe twarabahambye ikomereza urugendo nta kibazo ati nakomereje ku Gikongoro ngeze ku mupaka wa Gikongoro na Butare ni hariya ku mugezi wa Mo hafi yahitwa Ikizi ati nahuye n'umukuru n'uhagarariye polisi ku Gikongoro turaganira noneho haza umupadiri wera wari ufite ikibazo cy'uko yirukanywe na burugumesitiri wa komine Kirehe yari Nyamagabe y'icyo gihe amubuza gushyira ibiribwa impunzi n'abapadiri bo mu Cyanika ati naramuherekeje musabira n'inzira
nkomereza ku gikongoro ukuriye polisi muri gikongoro arahansanga ku biro bya perefegitura dukora inama mbasaba guhamba imirambo yari itarahambwa banyemerera ko bagiye kubyihutisha uri ku gikongoro ati nakomeje icyangugu ngeze icyangugu perefe yansobanuriye ko imirambo yahambwe mwumve bimwe padiri bazo yavuze na perefe arabyemeje ati perefe yanyemereye ko yansobanuriye ko imirambo yahambwe mu ishyamba rya Nyungwe ku kilometero aho bita kuri kilometero 40 uvuye kuri perefegitura ya Cyangugu ati tariki 9 Mutarama natumije umukuru wa polisi i Bukavu kuri telefoni ansanga icyangugu turaganira anyizeza ko i Bukavu batazigera bemera ko hari uwatera u Rwanda aturutse muri Congo tariki 10 nafashe inzira ngaruka i Kigali sinanyura ku gikongoro ariko sinahatinda kuko nahageze nsanga perezida wa repubulika ahari ari mu nama na perefe reka nsoreze kwaka murabyumva uburyo nabwiye ko kwica yari gahunda ya leta kandi kuva kera murumva ko komiseri wa polisi arangije ubutumwa bwo kuza gukangurira abaturage guhamba imirambo y'abatutsi icyangugu ageze ku gikongoro asanga perezida Kayibanda ari mu nama na perefe wa gikongoro nkeramugaba Andereya niko yitwaga birabereka iki biratwereka ko kwica ni leta yabiteguye kuva ku rwego rwa perezida wa repubulika perezida Kayibanda yari yanabanje kuza ku gikongoro mbere gato ya Noheli noneho ubwicanyi bumaze gukorwa aza no kuza kureba uko bwagenze perezida wa repubulika ibi rero biranabibutsa ko no muri 1994 perezida Sindikubwabo yahagurutse akava i Kigali na minisitiri w'intebe n'abaminisitiri bose bakabohereza bose mu gihugu kujya gukora jenoside ntabwo byari bishya ihani cyangwa rero nahatinze kuko niho turi ariko ngiye no ku gikongoro na Butare n'ahandi n'abahengero zaho ibinyamakuru byo mu mahanga ya makuru yatanzwe na Bazo n'abandi bapadiri barabiye yabonye bohereza abanyamakuru kuza kureba abanyamakuru b'abazungu ndabahengera bigiriza ibinyamakuru by'i Burayi nabo uko babibonye abanyamakuru baje hano ikinyamakuru cyo mu Faransa cyitwa Le Courrier d'Afrique cyo ku itariki 11 z'ukwa kabiri igihumbi 1964 cyanditse inyandiko ku bwicanyi basanze mu Rwanda bwabaye 1963 inyandiko bise ngo La vérité sur le massacre du Rwanda uvuga ngo ukuri ku bwicanyi bwabaye mu Rwanda icyangugu rero dore uko babivuga bati icyangugu ubwicanyi bwafashe intera ndende bigizwe mu ruhare na ministre Otto Rusingizanekwe wari woherejwe muri iyo prefegitura ku itariki 24 nababwiye ibi ngiye ku itariki 24 z'ukwa 12 muri komine zose za cyangugu habaye igikorwa cyo gufata abatutsi kuri 24 z'ukwa 12 ni ukuvuga mu ijoro rya Noheli hafunzwe abagera kuri 96 twashoboye kumenya ku itariki ya 27 z'ukwa 12 63 Otto Rusingizandekwe yategetse ko abo batutsi bakusanywa bakajyanwa ku biro bya perefegitura icyangugu bahagejejwe ku itariki 30 z'ukwa 12 saa moya za mu gitondo saa sita z'uwo munsi abasirikare babajyanye mu ishyamba babicirayo bose nta rundi rubanza ubwo bwicanyi bwakozwe buhagarikiwe na perefe ubwe umuntu wari we wese n'ubu ashobora kubona amafoto y'abo bantu y'iyo mirambo aho biciwe na Kuraruje yarabafotoye aho bita kuri kilometero 35 ku muhanda wa Cyangugu Butare nubwo ibyo bimenyetso bihari abategetsi barabeshya ko ubwo bwicanyi nta bwabaye umuturage wese ugerageje kuvuga ko abo bantu bishwe ahita afatwa ako kanya agafungwa mwumva icyo ni igice kimwe cy'inyandiko Le Courrier d'Afrique yo mu Faransa noneho rero tujye kuri za ntumwa n'urugero mbahaye rwose zari nyinshi za ntumwa rero z'umuryango utabara imbabare nazo muri raporo yazo bamaze amezi 2 n'igice muri mu Rwanda bajya hose rwose noneho rero dore uko bavuga uko basanze icyangugu baravuga bati twasanze ari ngombwa kujya kubaza perefe wa Cyangugu ibisobanuro ku bwicanyi bwakorewe muri perefegitura ashinzwe ahakana yivuye inyuma ko nta bikorwa binyuranyije n'amategeko byahabaye ko nta bwicanyi na buke bwahakorewe
yemeza ko ingamba zose yafashe ngo abungabunga umutekano zubahirije amategeko. Twakomeje kumuhata ibibazo ageraho yemera ko hari abantu bafashwe. Murumva? Tumubajije ibyashingiyeho mu kubafata abura igisubizo duha. Tumubajije aho abafashwe bari ndetse n'ushinzwe umutekano wabo uwo ari we, adusubiza ko bafungiwe kuri komisare ya polisi yegeranye n'ibiro bya perefegitura ya Cyangugu, ko nta n'umwe wajyanywe muri gereza. Yongeyeho ko nta muntu azi ushinzwe umutekano w'abafungiye w'izo mfungwa. Avuga ko ngo kubera umwanya muke hatabonetse ubarindira umutekano, ko nta rutonde rw'abafashwe rwigeze rukorwa. Noneho barakomeza bamubaza ibibazo, barandika bati iki ni ikinyoma cyambaye ubusa. Bati twamajije impamvu abapolisi bashinzwe gucunga kasho ya komisariya ya polisi batigeze bakora urutonde rw'izo mfungwa. Arasubiza ngo sakazi kanjye. Mu gifaransa babyanditse ngo il répond simplement que ce n'est pas son travail. Ati sakazi kanjye ko kumenya abo bantu n'umutekano wabo. Barakomeza rero bati kubijyanye n'imirambo yiciwe kuri kilometero 35 yego yahakanye ko ntacyo bukirimo iyo mirambo gihari, ko yigiriyeyo ubwe ahabona gusa mu byumve ahabona gusa inguge zibereye mu biti byazo inkende. Ati nizo zonyine nabonye. Reka none nkoresha ya magambo ye mu gifaransa ngo kuba byanditse ngo concernant le cadavre du kilometre 35 il nie l'existence d'un charnier, déclare s'être rendu sur place et n'avoir vu que les singes dans les arbres. Abo nabonye ni inkende n'inguge gusa abo batutsi muvuga ntabo. Uwo ni perefe nawe ufite umubiri witwa ko ari umuyobozi w'abaturage bose. Barakomeje rero bati twamubwiye ko twiboneye imirambo n'amaso yacu kandi ko byabereye imbere y'abatangabuhamya. Adusubiza ko bitamureba, ko uwavaha ayo makuru ari padiri mukuru wa paruwasi Nyamasheke, ngo niwe mu byumve ibyo nabyo ngo padiri mukuru wa paruwasi Nyamasheke wa wundi bazo ngo niwe wahajyanye inyenzi kugira ngo azamuharabike. Urumva baravuga ngo iyo mirambo yahabonetse ntabwo ari we siperefe wayicishije ngo ahubwo ni bazo wayijyanyeyo ngo kugira ngo azaharabike perefe. Il a répondu que le curé de la paroisse a placé là des inyenzi pour lui faire du tort. Noneho muri raporo yabagakomeza avuga ngo buhoro buhoro uko twagiye tuganira na prefe yagiye agira umujinya. Buriya umuntu w'umwicanyi n'umugome uko ugenda umushyira imbere y'ibyaha yakoze ukebuke ageraho umujinya ukamwica. Bagosora nawe hari igihe abanyamakuru bamuhasi ibibazo akiri igoma atarafatwa hagira habwira ngo nimunyereka abonishe nimunzanire abonishe banshinje. Abicanyi hari aho bageze aho ngaho ubwenge bukagenda. Ni nk'ibi rero bavuze ngo buhoro buhoro uko twagiye tuganira nawe nangira abatware yagiye agira umujinya icyo yakiramurenga. Bakongeraho bati kubeshya byagiye bimugaragaza kandi akabikora ntacyo bimubwiye ashaka kutugusha mu mutego we no kutwiyama ngo tumuviraho vuba. Bati au fur et à mesure de l'entretien il est devenu de plus en plus nerveux et transpirant, il ment avec aplomb et sans aucune gêne, espérant de cette manière nous induire en erreur et se débarrasser de nous. Ukuvuga ngo gira ngo tumuviraho ngaho nkuko maze kubabwira. Iyi karandero y'ubwicanyi murumva ko muri Cyangugu no mu gihugu hose yarigishijwe niyo ngingo ya mbere. Nagira ngo nshimangire nyibimvishe ko genocide itabaye impanuka, yabaye gahunda ya leta, leta mbi. Padri Bazo rero amaze kumurumva ubutabazi bw'akamaro bwagize bwatumye amahanga atabara araza arareba koko leta yararakaye noneho Kayibanda yamuciye mu Rwanda. Fashe icyemezo mwirukana mu Rwanda ari Bazo. Hari imyaka nize Bukavu hakurya hariya namusanze yo muri 88 ariho aba baramuciriye mu Rwanda adashobora kuhagera. Yitabye umwana umwaka w'2016 umva ko yari umupadiri mwiza ubu n'u Rwanda rwamugize umurinzi w'igihango.
ariko murumva ko abikwiye ntabwo rero gutoteza abatutsi byarekeye aho bamaze kubica hakurikiye ibikorwa byo kubabuza uburyo mu buzima bwa buri munsi mfate urugero rutoya hano icyangugu kuko impunzi zitari kure z'abatutsi harabahungiye Bukavu ni Burundi ariko benshi bari Bukavu leta rero yashyizeho amabwiriza yo mu bwoko bubiri kubabuza kugaruka mu gihugu icya kabiri kubuza uwo ari we wese muri cyangugu kuba yajya gusura izo mpunzi no kubagemurira bivuye mu musaruro w'amatungo cyangwa se imirima yabo Perefo asimbuyengira abatware bwongera abatware amaze kwica muri cyangugu baramwimuye bimaze kumenyekana mu mahanga bamugira superefe ku Gikongoro wari perefe ku Gikongoro nawe bamugira superefe Kibungo ibyo ni sinabona umwanya cyane uko bisobanura ariko nuko babigenje noneho rero perefe wasimbuye ngira abatware yitwaga Kamonyo Elia azavuye Butare ku itariki 17 z'ukwa 964 yanditse amabwiriza yahaye abaturage ku buryo bagomba kujya bagenzura impunzi z'abatutsi ndetse n'abahutu ko bagomba kwirinda kugirana umubano n'abatutsi cyane cyane impunzi abibandikira rya ati impunzi zagiye muri 59 muzi ububi bwabo uko bungana mutegetswe kubagenzura mu bikorwa byabo murebe ko bakomeza ububi bwabo duhagarariye aha murumva ko gusa kuba umuntu yaragiye ahunga kandi ahunga ubwicanyi ubwabyo bimugize mubi umyumvira leta ngo ni mubi muzu bubi bwabo arakomeje ati mutegetswe kubagenzura niba badakora utunama ku mugaragaro cyangwa rwihishwa no kureba uko barwanya Repubulika y'u Rwanda ku yandi mayeri ubwo urumva rero kubwira ababurugumesitiri n'abahutu kugenzura abatutsi nuko babateza mu byukuri n'ubu wafata bamwe akababwira ati unashingiye no ku murenge kuvuga uti abatuye mu murenge runaka abo mu murenge mubagenzure mubiteho bariya ni babi mwe muri beze utanashingiye ku bwoko gashingira gusa abo batuye icyo gihe urwango burukwije abaturage bahita bafata abandi nk'abanzi ba nta kindi ni amabwiriza ya leta icyo gihe rero murumva icyakozwe nuko nyine impunzi bazikumiraga noneho n'umuhutu wabaniraga neza n'umututsi barabimubujije abaye amabwiriza ibyo rero byatumye hari abatutsi kugira ngo bashobore kubaho bashobore kuba umwana wabo bashobore kubona ishuri ushaka akazi ashobore kukabona wikorera ka business arebe ko kagenda bashakisha uburyo bahindura ubwoko bagashakisha indangamuntu yanditse mu hutu dufite ingero nyinshi z'abatutsi bashakisha uburyo babona indangamuntu z'abahutu wayibonaga rero nawe yarakurikiranwaga iyo byamenyekanaga ndetse n'uwayimuhaye n'umuhutu wamufashije kubona yandanga muntu yanditse mu hutu nawe agakurikiranwa hari rero abazambuwe hari abafunzwe hari n'abacibwaga amande y'ibihumbi 20 20 ari menshi ibihumbi 20 by'icyo gihe ni nka miliyoni 50 z'ubu ngubu kuguca amande gusa ya miliyoni 50 yuko washakisha indangamuntu yanditse mu hutu ibyo rero leta yashyizeho gahunda yuko inzego zose zigomba gushakisha bahinduye ubwoko mbaho urugero rumwe muri prefetura ya Butare nirwo nahisemo kubera yuko uwakoze ibyo bintu ariko ni hose mu gihugu si we wenyine wayoboraga prefetura ya Butare n'umugabo witwaga Kabarisa Paratin avuka muri Cyangugu Kabarisa Paratin rero ikintu kinatangaje nuko nawe yari yarahinduye nawe yari umututsi wahinduye ubwoko mu muhutu ariko biramuhira abone myanya ikomeye yabaye perefe yabaye umujyanama mu rukiko rw'ikirenga yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Tanzania muri 74 rero yari perefe wa Butare aza gutanga amabwiriza ku bantu bahinduye amoko bahinduye ubwoko ariko cyane cyane yikoma wari sekretari wa komine yitwa Rusatira ni hari hafi y'isonga aramwandikira dore uko yamwandikiye ku itariki 6/12 1974 ati bwana sekretari kubera ko mu mirimo yawe wagiye uhindagura amafishi ku buryo harimo abahinduriwe amoko abandi bagahindurirwa imyaka ibyo bikaba byaratumye ibarura ryo muri komine Rusatira rigenda nabi cyane
ari wowe biturutseho ibyo byose byagaragaye ku mafishi twashoboye kubona abo bose n'abandi benshi batanditse muri uru rwandiko nta wamenya niba ari abahutu niba ari abatutsi cyangwa abatwa kubera izo mpamvu ndasanga utaritaye ku mirimo yawe ahubwo waratumye imanza zerekeye ihindurwa ry'amoko ku mafishi ziba nyinshi nihutiye kukumenyesha ko wirukanywe ku murimo w'ubusekereteri bwa komine Rusatira uhawe preavi y'iminsi 15 kuva ku itariki 16 z'ukwa 12 1974 signature kabari separate ni ukuvuga uyu munyamabanga wa komine Rusatira yirukanywe na prefe gusa kubera yuko basanze hari abatutsi yafashije akabahindura indangamuntu kandi kamuhutu kugira ngo bashobore kubaho bashobore kuba bagira amahirwe yo kubona akazi yo kuko ntibashobora kubona akazi udafite indangamuntu cyangwa se ngo ugere n'ikindi gikorwa ukora uri umututsi gikunde ariko umva murumva perefati ndakwirukanye aramwirukanye anamuha preavi preavi ni ukuvuga integuza y'iminsi 15 kuba yibwirije akava mu mirimo kandi uyu nawe wakoraga ibi yari yarakoresheje nawe ayo mayeri kugira ngo agere kuri uwo mwanya afite ariko muranumva iyo leta uko aho yari yarageze leta ihindura abaturage gukora n'iyo mikorere murumva ibyo bintu aho rero tuba turi muri genocide ndo ndababwira kugira mbereke ko kwica aba bantu biza ari ugusoza genocide birimo aho nga muri iyo ngengabitekerezo ifata bamwe ikabahindura babi igafata abandi ikumvisha ko kubatoteza no kubagirira nabi ari igikorwa gisanzwe kandi igikorwa cy'ubutwari hari rero ibi byaba ibintu bibi kuko inkiko nazo zirwaga ziburanisha imanza hari n'abantu bazwi rwose bari bafite imyanya ikomeye nabo baketsweho kuba barahinduye amoko bagacibwa amande cyangwa bakabibambura hari nk'ugeze kuba ministre wa bamwe wenda muzi mu karere ka Rwamagana witwaga Isidore Sebazungu yabaye ministre nayo bamuketseho ko ari umututsi kuba ufite umugore w'umututsi kazi baramukurikirana ariko baza kumureka ariko Sebazungu nawe ntiyari umuntu mwiza nabuki nabandi reka nge hero hagati ya 1994 ntarambirana cyane ariko biba ari ngombwa kubisobanura bari ngombwa hagati ya 1994 ishyaka ryari ku butegetsi ryitwa MRND ryasanze cyane cyane 1992 hamaze kwemerwa kujyaho amashyaka menshi yemerewe kujyaho mu kwezi kwa gatandatu 1991 havuka PSD havuka MDR hano mugira ibyago umuyobozi wa CDR yavuka ikimbogo hari ya bucyana naha noneho ariko MRND ibona intege zazo ziro ziracika ibona intege zazo ziro zicika yiga uburyo yakora ubukangurambaga mu zindi prefegitura zitari Gisenyi na Ruhengeri aho yari ifite ubwiganze noneho rero mucyo bemeje mukemerende yemeje yaremeje ko igomba ku icyo gihe n'amashyaka yaramaze kugabana za ministere na za prefegitura MRND yemeza ko muri prefegitura zayo ifite ihohereza umuprefe w'intagondwa uhavuka ubwo ngiye gusobanura icyo Kayisira Risari kwavugiye abashyinguye hano yababwiye MRND yemeza ko bagomba kureba prefe rwose wanga abatutsi ku buryo bugaragara kandi uvuka muri buri prefegitura bakamwohereza yo kuhategeka kugira ngo ajye gufasha iryo shyaka riri ku butegetsi gukora ubukangurambaga bwo kwanga abatutsi kurwanya abo bitaga inyenzi no kuzakora genocide nimwe ubwo buryo rero buri prefecture bagiye bayirebera prefe bayiha w'intagondwa yuzuye cyangwa ugubayizanamo Emmanuel Bagambiki uvuka ahangaha avuye yayoboraga Kigali ngari amaze gukora ubwicanyi mu Bugesera mu kwezi kwa gatatu 1992 bamuzana hano kugira ngo akomeze iyo gahunda ni nayo misiyo bari bafite rwose Gikongoro bayihundi mu prefe nawe uhavuka wayirimbuye witwa Bukibaruta Laurent amaze apfiriye mu France umwaka ushize amaze gukatirwa imyaka 25 y'igifungo Kibuye nayo Kibuye hari igice kimwe kiri muri aka karere yahoze ari Rwamatamu n'igice cya Gishyita Kibuye bayihaye uhavuka Dr Kayishema Clément avuka muri Gishyita hari hafi yo kumubuga kuhayobora bafata byumba bayiha umusederi witwaga Elia Nyirimbibi Gisenyi bayiha uhavuka Charles zirimo abagabo ubwo ndihuse Kigali ngari undi mwicanyi waho nawe François Karera uyu François
yari yarakoranye na Bagamba iki? Karera yari sous-préfet wa kuri préfecture ya Kigali. Bagamba iki ari préfet? Bakorana ubwicanyi 92. Umva ko bombi bahaye Bagamba iki nta promotion bamuhaye kuko bamuzanye wabo, ariko Karera baramuzamuye bamugira préfet wa Kigali ngari kubera imbaraga yashyizemo kwica abatutsi mu Bugesera muri 92. N'izindi préfecture bagenda bazirebera n'ubwo buryo. Préfecture zasigaye zisa nkaho zibacitse ni Butare, kuko Butare yari yegukanye ishyaka rya PR bayiha préfet Habyarimana Jean Baptiste, Kibungo ari ya PSD bayiha Ruzindana Godefroy. Aba rero Habyarimana we yari n'umututsi ntiyashoboraga no kwica, yaranabyanze akora ibishoboka byose. Préfet Ruzindana Godefroy nawe Ikibungo yarwanye ku batutsi yanga gukora genocide ku buryo ku itariki 19 z'ukwa 9 nakoze ukwa 4 bamwishe, baramwica n'umugore n'abana. Préfet w'umuhutu kuko yanze gukora genocide baramwica, bamwica n'umuryango we. Ahandi rero nuko aba préfet bagiye babikora. Emmanuel Dimaze ko kwizera ko aba ba préfet bahobwo ubutumwa kandi bose bageze muri préfecture zabo kugira ngo bakore neza neza mu rwego rwo kwica, mu byumve suku sindi neza, babaha n'abasirikare bo kubafasha, abasirikare bakuru muri gahunda bise autodefense civile. Buri préfecture bayigenera umusirikare nawe uhavuka uzaza gufatanya na préfet mu bukangurambaga bwa genocide no kubaha ibikoresho no gutoza interahamwe. Cyangugu rero bayihaye umukoloneri, kenshi bafasha abakoloneri bagombaga kujya mu kiruko cy'izabukuru bari bibashinga ako kazi. Cyangugu bayiha koloneri uhavuka witwaga Claudien Singira Nkabo. Gikongoro bayiha Simba, Butare bayiha koloneri Ntaziryaya Alphonse, n'ahandi buri préfecture nayo préfet n'umusirikare we. Abo rero nibo baje bakora encadrement ya genocide muri buri préfecture. Birabereka ko genocide ni gahunda, ni gahunda y'ikintu gikomeje gusimangira. Hanyuma abo bafashwa n'abayobozi b'ibigo n'inzego za leta. Abayobozi b'ibigo n'ab'inzego za leta batagaragazaga ubutagondwa, batibonaga muri Hutu Power, bakuweho basigaza abangabo mu gice bitaga Hutu Power cyemera gukora genocide kandi kikanayikangurira abandi. Inganda rero zarahangaha muri Cyangugu zararikoze, uruganda rwa Simerwa yo mu Bugarama banifashisha abacuruzi. Simerwa yoborwaga na Marcel Sebatware Munyaruhengeri muri komine Mukingo hamwe na wavukaga hamwe na Ministre Nzirorera Sebatware. Ubu ngubu baba mu Bibiligi, mujya mubona bakurikira imbuga nkoranyambaga yandikaho n'umukobwa we, mufite umukobwa we nawe wasizoye cyane witwa Donize Zaneza, uri mu murongo wa se cyane upfobya genocide wigisha urwango ku buryo buremereye, ariko se yamaze abantu abatutsi mu Bugarama. Nimujya mujya ku mbuga mukabona Zaneza yandika, mujye mumwibutsa ibyase. Ise uyu nguyu bari baranamuhaye izina muri ya mazina y'ubugome bahimbaga, ngira abatwari nabwe ko bamwitaga Gahini. Sebatware bamuhimbaga Gahoro yakoranye genocide cyane na Yusuf Munyakazi n'abandi. Umuyobozi w'uruganda rwa Shagasha uranabizi kundusha abakuru, Karisi Nsabimana ukomoka muri Gisenyi. Uruganda rwa Shagasha narwo rwarakoreshejwe cyane, uruganda rw'icyayi, mu guha intera hamwe akazi, mu kuzitoza imyitozo ya gisirikare, kwica, kubaha amasasu n'imbunda n'ibindi. Uruganda rwa Sona Fruit rwakoraga umutobe ruri hariya ku muhanda ujya mu Bugarama muri komine Kimbogo, umuyobozi warwo Sipiriani Murengezi nawe bamwicanye ruharwa. Ni ingero mfashe zo kubera ku buryo izi nganda na serivisi za leta zakoreshejwe mu bukangurambaga bwa genocide no kwishyira mu bikorwa. Noneho rero n'abacuruzi bakomeye ababitwaga babandetse Edouard bahaye kuyobora intera hamwe muri Cyangugu. Harundi ubu wahungiye muri Canada witwa Bareberaho Bantari, Bantari Ripa. Bareberaho Bantari Ripa yari umuyobozi wa CDR muri Cyangugu, aba muri Canada. Mbibabwiye kugira ngo tuzakomeza gukora ibishoboka byose nka leta kugira ngo aba bantu bahunze aho bari bakurikiranwe, nubwo bitinda ariko ntabwo tuzabihorera. Genocide ni icyaha kidasaza. Bareberaho baziwenda ko abantu batazi yari ari muri Canada, abantu baze kubimubwira. Ndabizi ko kenshi dutanze ikiganiro nk'iki haba hari abanekera abo ngabo,
hacyo bidutwaye twe kubabwira ko tuzaho bari tuzakoresha inzira z'amategeko bakurikiranwe babase batwara bangaba nibashaka bazageza igihe basaza ariko ntabwo tuzareka kubakurikirana ku cyaha bakoze ntituzabakurikirana kugira ngo bicwe bazakurikiranwa mu rwego rw'amategeko rw'ubutabera kugira ngo inzira karengane bishe no kuba barashoye abaturage mu bwicanyi babibazwe bantarira iparera aho ari muri Canada nawe ababyizeye yuko Leta y'u Rwanda itazigemera yuko genocide idahanirwa n'abandi muzi se wabeza wari burugumestri wa Kagano hirya hangaha nawe ibyo yakoze se wabeza aracyari n'umuntu mubi kuko no muri gereza ntabyemera niba kiriho kuko benshi bagenda bapfa ariko barimo abantu b'intagondwa babi kandi bagikomeza kwigisha uru rwango aba supreferero nabo mbavugeho ba supreferero bari muri prefetura cyangwa bafashije bagamba iki bose ndetse n'ababurugumestri uko komine zari 11 nta burugumestri numwe muri komine 11 za cyangugu wigeze yitandukanya n'abandi ngo ari ku mugambi wa genocide ababurugumestri bose ba cyangugu babaye abajenosideri ruharwa bose n'aba sous-préfet bari bungirije préfet bo aba sous-préfet hari witwa Theodore Munyangabe yakomokaga ishangi hano muri aka karere yarashinzwe ubukungu n'iterambere afite abantu b'abasirikare b'abafaransa bamuvugira cyane barimo witwa Hogare n'abandi ariko ni umwicanyi we aranafunze hari uwitwa Manuel Kamonyo nawe yari sous-préfet kuri prefetura cyangwa wari ushinzwe imibereho myiza y'abaturage hari sous-préfet Terebora Gérard sous-préfet Gitura ya Rwesero yari muri niwe bayiyoboraga aba bombi ndabazi yaba Manuel Kamonyo yaba Gérard Terebura baranyigishije ariko barimo abahanga Terebura yanyigishije imibare na physique Kamonyo yigishije igifaransa kuba rero umuntu yaragize abarimu babicanye ni ibintu bibabaza kuko twabonaga bigisha neza ariko Terebura yakoze amahano iyo babimbwiye gendikanga abana be ndabazi umuntu aburi cyavuga Kamonyo we nigeze no kujya kumureba hashize imyaka nk'ibiri cyangwa itatu muri gereza hafungiye hariya Rusizi arakubwira ati genocide itatu yabaye ndwaye nari wangi muhira ntabwo ati rwose by'umwe mbaza bizimana ntabwo mbizi kara nari muhiri wanjye ntabwo nyamara yamaze abantu inama zose yazigiyemo ntaho bagamba iki batajyanye ariko aratuje naho ari n'ubu nta romoro ntacyo bimubwiye ibiro ndo ndababwira kugira ngo muze kumenya ndi busoze mu kanya gato muze kumenya gutandukanya ubuyobozi bwubaka igihugu n'ubutegetsi bwa leta yica kuko aba bantu babaye muri leta yica na n'ubu ntibarumva ibibi bakoze icyo bicuza gusa nuko bataramazeho abatutsi ngo igihugu bakigira umuyonga barangiza nicyo cyonyine nk'icyo Kamonyo avuga ati sinari impari kandi wamubaza utese amakuru y'abana kuko nabwiye ko banyigishije ndabaza abana babo ni kubwira inzego bakora muzi igihugu kwereka ubwiza bwa leta nyine leta yacu ntabwo ihora nta cyaha cy'inkomoko kibaho kuri leta yacu icyaha ni gatozi ariko abandi bose bahabwa uburenganzira nk'abanyarwanda icyangugu rero ni naho genocide ni hamwe mu genocide atangiriye mbere ku itariki 7 z'ukwa kane abatutsi barishwe i Kamembe batangiriye kuwa rushinzwe ubuvuzi muri prefecture Dr. Nagapfizi wari uhagarariye inzego z'ubuzima muri prefecture ya Cyangugu Dr. Nagapfizi Nyasi niwe bishe saa yine z'amanywa za mu gitondo Cyangugu rero mwishe kare hari indege yari yaguye hano se indege ya Habyarimana yigeze igwa hano gashira bwo yigeze igwa Kamembe kugira ngo bajye kwica Nagapfizi bice niyo nzima ni seti n'abandi batutsi barishwa ngo ku itariki 7 mwana bitubwiye no mu buhamya uburyo ku itariki 12 mata kandi nibyo aheshi cyane abatutsi bari batsembwe muri prefetura Cyangugu Nyamasheke Rusizi ntaya ndege yari yahageze byaturutse he kuri rya ronda bwoko yangenga bitekerezo y'urwango natangiye mbabwira kare
niyo yatumye aba bantu bino bagira urwo rwango no kwica mu buryo kandi bubi kandi bwihuse. Soze rero ku ngingo ngiye gusorezaho iminota ibiri itatu cyangwa itanu daye kuko irakomeye. Ni ingingo irebana n'ipfobya n'ihakana rya Jenoside yakorewe Abatutsi, ni ingingo irebana no kwibasira ubuyobozi bw'u Rwanda, kububeshyera no gushaka kubwangisha abaturage. Dufite abantu harimo abakomoka muri aka karere, tuturere twombi Rusizi na Nyamasheke, basa nk'ababigize akazi bahemberwa, akazi kabatunga. Ikijyanye no gusebya ubuyobozi bw'u Rwanda, ikijyanye n'irondabwoko, ikijyanye no gupfobya Jenoside yakorewe Abatutsi, hari abantu bari mu mahanga bakomoka mu utu turere babigize akazi. Mufitemo abapadiri ba harimo ibikonyozi by'abapadiri nka bane cyangwa batatu, witwa Nahimana Thomas uharuki mubabwira afite agashyaka ngo yashinze, mujya murumva navuga ngo afite na guverinoma yashyizeho ngo ikorera mu buhungiro. Guverinoma yakorera mu buhungiro ikagera hehe? Igakora iki? Imaze iki? Iva hijya he? Akagira undi mugenzi we nawe ngo ufite akandi gashyaka witwa Murengera Ntwari Theophile Mperuka, aba mu Budage ariyo avugiriza induru. Hakaba undi we rwose mu iki gihe ubona agomba kuba bihemberwa n'abantu witwa Rudakemwa Fortunatus w'Imwezi, bagafashwa rero n'undi munyapolitike witwa Ndagijimana Jean Marie Vianney. Ndahagarara kwabo gusa, naba hano n'undi rutonde rw'abandi bumva aho bicaye mu mahanga bashobora mwebwe abaturage mufite ubuyobozi bubakunda bubakorera bagejeje ku iterambere muzi, bakibeshya ko bashobora kubashyiramo ikinyoma cyabo mukacyemera. No, nibikunda. Aba bantu rero ndagira ngo ahubwo mbabwira bari bo birabafasha no kujya musesengura no kujya musobanukirwa no kutabeshwa n'ibihinda. Tabeshwa n'ibihinda miyaga ngo ize ibatware. Umwabonye Rudakemwa yambaye kandi bambara hano ariho ababwira yigisha kuri YouTube mukeke ko ari kirimo. Ntacyo. Nironda bwoko ryabarenze ryabasabitse gusa. Ryari ryabangira abatware ryabinjiye mu kera n'ababongwa n'ubusa. Padiri Rudakemwa Fortunatus avuka ahitwa Inyamubembe murahazi, paruwasi ya Mwezi, ahoze ari komini yitwa Nyakabuye muri Rusizi. Yahawe ubupadiri 88 ajya gukora muri paruwasi ya Mibirizi, nyuma ajya muri paruwasi ya Cyangugu hava muri 93. 93 yoherejwe kwiga i Roma kwiga ibijyanye n'amateka ya Kiliziya, histoire de l'Église. Arangiza amasomo ye, ariko arangije amasomo mu gihe yandikaga igitabo biremewe kuri ubushakashatsi bwo kwandika igitabo, kuba wabikora utari mu mashuri. Bamwohereje rero kuba muri paruwasi mu majyepfo y'Ubutaliyani, paruwasi yari ifitanye umubano na diyosezi ya Cyangugu. Aragenda bayo, hanyuma abakristo baje kumurega yuko yibye amafaranga ya paruwasi, icyo mugifate kuko ntimukize, mujye mubona n'abigisha mujye mumenya ko ari igisambo cyangwa ivara. Abakristo bamuregera musenyeri wa diyosezi Regio Calabria ko yafashe amafaranga ya paruwasi ayaguramo imodoka igezweho ndetse anigurira ibikoresho biryoshye byo mu nzu birimo televiziyo n'ibindi. Abakristo barabimurega bati uyu mupadiri ntabwo ibyo akora bijyanye n'umwuga wa gipadiri, nasubira iwabo tuvire muri diyosezi. Diyosezi ya Cyangugu irahanyanyaza basaba yuko bamubabarira ntagarurwe mu Rwanda akabanza akarangiza amasomo ye. Icyakora baremera ko yarangiza amasomo ye, bamwimurira mu yindi diyosezi. Hanyuma y'amasomo yarangije arangara akomeza mu Butaliyani, ariko ntawuzi icyamuzanye aza kugeraho aremera arataha. Agaruka mu Rwanda yahabaye umwaka umwe gusa, ubwo ni nyuma ya Jenoside. Noneho ageze mu Rwanda, Musenyeri Bimenyimana Jean Damascene wa nyakwigendera wayoboraga diyosezi ya Cyangugu
amushinga kuyobora paruwasi ya Mururu. Aha Mururu rero niho yabaniye na Padiri Thomas Nahimana. Ariko mwumve ko yavuye mu Butaliyani n'ibye amafaranga y'abakirisitu. Cyo ntimukibagirwe mu gifate. Aje ageze Mururu we na Padiri Nahimana Thomas, Nahimana Thomas yari ashinzwe discipline. Discipline ukuvuga ngo ni nako yari prefet de études yari ashinzwe amasomo. Aba padiri batangiye ku buryo bukomeye gufata abana b'abaseminari babangisha ubuyobozi babashyiramo urwango babigisha ingengabitekerezo ya genocide babashyiramo ironda bwoko rikomeye cyane biragaragara ikibazo kirakomera ko abana baho bigishwa urwango ndetse n'inama za diocese zigaterana zikiga iki kibazo noneho ba diocese za gufata icyemezo cyo kuhabakura mu seminari ya Rusizi kubera ironda bwoko bariho bigisha abana babohereza mu mahanga babasubiza babohereza mu mahanga sinzi impamvu ubwo batari byo ko babajyana wenda nk'igihinde muyaga cyangwa isovu ngo bakore umwiherero babagorore babajyana mu mahanga Rudakemwa ajya mu Butaliyani naho Imana ajya mu Faransa bageze mu Faransa rero urwango bararukomeje ahubwo babonye umwanya wo kurukora ku buryo bweruye bashinga urubuga kuri internet bise umuhanuzi le prophète mu gifaransa urubuga rwitwa le prophète baragiye bigishirizaho urwango rukomeye bibasira abatutsi bibasira ubuyobozi bw'u Rwanda bibasira abapadiri b'abatutsi bo muri Cyangugu genocide bayitesha agaciro bahimba ngo indi genocide yakorewe abahutu mbega ibintu bibi cyane na n'ubu urubuga ruracyariho Rudakemwa aracyarukoresha naho Imana aracyarukoresha iki kibazo none cyongera kwigwa mu nama ya diocese ya Cyangugu itwa synod ihuje abapadiri bose basaba yuko abapadiri bahagarika ibi bintu Rudakemwa aravuga ati abanza kubeshya ko yabihagaritse ariko ntiyabikora birakomeza n'ubu urubuga ruracyahari ariko naho Imana ubwo yaje gukomeza ashinga rya shyaka rya politiki aranerura avuga ko yamamaje kuba perezida muzi ibyo byose ariko abeshya muzi n'ibindi binyoma yagiye ahimba bitari bikiye kandi bibi Rudakemwa rero amaze kubona ko mu Butaliyani bamuvumbuye yarimutse wasanga ubwo yenda afite n'andi mafaranga yibye mu Butaliyani arimuka aragenda ajya muri Canada ubu niho ari muri Canada rero icyakora ubu ngubu nuko imbuga nkoranyambaga zaroroshye wari wese ashobora gufata YouTube ukajya ugashinga YouTube ukavuga ibyo ushaka kuvuga ibyiza ukigisha nk'ibitiriho tuvuga ushobora no kwigisha urwango ariko si ntimuzabikore mwebwe Rudakemwa yahise n'ibyo ngibyo ikibazo rero padiri muzamutubwira simugutumyeho wenda ni mugenzi wawe nushaka uzamubwire cyangwa uzamureke sinzi kuko yarenze nihaniro ariko nimujya mubona bene nk'uyu wambaye nk'uko wambaye uwo ngugo wadusengeraga noneho ari kubwira isi yose yigisha urwango yigisha ikinyoma mu izina ry'Imana mu izina rya Kiliziya aba batera igitutsi nuko muzerwe mu mwamagane mubwire muti ntuduheho tubyiruhe uvuga ntuduheho rwose ariko yigisha urwango rukomeye icyo akangurira abaturage nuko batamwumva kandi ntibagomba no kumwumva akangurira abaturage kwigomeka ku buyobozi abaturage bahabwa serivisi z'ubuvuzi bahabwa amashuri bakorerwa imihanda ibikorwa remezo byose bahabwa iterambere igihugu kimaze kubagezaho cyiza umuntu wicaye muri Canada utunzwe n'udufaranga tw'abazungu akababeshyesha ko mwigeze kujya mu bupadiri bwa 1988 kugira ngo mwumve ko hari icyo kibigisha mujye mumenya ko uwo muntu yatatiye igihango icyo cy'ubumuntu atatira igihango cya Kiliziya n'icy'Imana abeshya ko yihaye bene abaro ntimukabumve mugenzi we wundi witwa Ndagijimana Jean Marie Vianney Ndagijimana Jean Marie Vianney nawe izina murarizi ni umunyacyangu yigeze yabaye yagize imirimo myinshi yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Ethiopia no mu Faransa guhera muri 1990 kugeza 1994 leta mwe bw'abanyarwanda FPN maze guhagarika genocide yamugize ministre w'ubanyi n'amahanga baramuhamagaza araza koko azi Kigali ariko nyuma y'amezi atatu mu kwezi kwa 1994 yari ibye amafaranga y'amadolari 200,000
aya mafaranga rero mwavuga muti mu 200 ministeri yahurehe nabyo muri 94 igihugu cyari kitaragira ubushobozi bwo kwiyubaka nk'uko kimeze ngo kibe gifite za banke ngo twoye kujya tugera nka udura n'amafaranga banke ubu ngubu umuntu yohereza amafaranga akajya hose ku isi utayakoze mu ntoki ntanuhura nayo icyo gihe rero muri 94 muri kwezi kwa 10 abantu bakoreshaga amafaranga mu ntoki leta rero amafaranga make yari ibonye 200,000 barayamuhaye ajyanye na nindi delegation yaba y'intumwa z'u Rwanda zari zigiye muri Amerika gufu bati bamuha amafaranga nka minisitiri w'abanyamahanga mahanga ngo yajyane muri ambasade Washington na New York ambasade zishobore gukora yari yatwaye noneho aza kwepa bagenzi be afata ya amafaranga yurira indege ajya mu Faransa arayatwara mwumva icyo cyaha cya mbere kandi twagiramo ngo Faustin icyo gihe wari minisitiri w'intebe niwe wa mbere wamaganye ko ndagije imana yatwaye amafaranga aranabivuga ari minisitiri w'intebe umunyacyangu umwene wabo ubu ndagije imana ajya avuga ngo ibimenyetso ko nibyo mafaranga biri hehe ikimenyetso cya mbere nicyo ngicyo nuko minisitiri w'intebe wabyemeje nitwagira mungu mugenzi we bakomoka hamwe kandi ntabwo yigeze yamagana twagira mungu avuga ngo aramubeshyera no dufite n'inyandiko zindi za n'izitangazamakuru nk'ikitwa AFP Agence France Presse nacyo cyanditse ko yibye amafaranga 94 ntigeze akirega kandi ari mu Faransa ubwumva natanze ibindi bimenyetso bitari twebwe ko twebwe atwamagana nyine ariko si ibyo gusa ibyo ni byakoze muri 94 nk'ayo mafaranga yafata akaza na hano Rusizi Nyamasheke muzi bikorwa ari gukora 200,000 by'amadolari icyo gihe yari gukemura by'ibibazo byose kayisira tubwiye hano yari kubaka amavuriro ibitaro bitagira ingano ariko yahisemo kuyakubita iposhe jugujugu no mu Faransa rero ari ambasaderi ntabwo ari byo hakoze gusa hari igenzura ryakozwe ku itariki 31 z'ukwa 7 kugeza ku itariki 5 z'ukwa 8 muri 1995 muri ambasade y'u Rwanda mu Faransa igihe ndagije imana yari ambasaderi baza kugaragaza ubujura bwinshi yakoze harimo bitatu ngiye kubaha icya mbere basanze yaragurishije inzu yari atuyemo kandi ari ya leta y'u Rwanda nukuvuga ko ba ambasaderi haba igihe leta igura amazu abadiplomate bazabamo inzu rero leta y'u Rwanda ambasaderi y'u Rwanda yabaga mu Faransa leta y'u Rwanda yayiguze mu mwaka w'1989 iyigura miliyoni 675,000 by'amafaransa y'icyo gihe miliyoni 675,000 ntabwo nzi neza imibare aho y'ubu ngubu uko bingana ariko ishobora kuba ari hafi nka miliyoni 3 z'amadolari icyo gihe ni igiciro cy'inzu noneho rero muri 92 iri genzura ryasanze 92 ni muri cya gihe amashyaka menshi ariyo yari afite za ministeri na za ambasade we rero yari yaragiye nk'uhagarariye MDR ahageze iyi nzu yayigurishije muri 92 ayigurisha miliyoni 1,685,000 y'amafaransa ni ukuvuga hafi miliyoni n'igice y'amadolari arayigurisha ku giti cye nk'ambasaderi amafaranga ntiyayahaye leta yayakubise iposhe miliyoni ahubwo sinzi yagombye kuba ahubwo ubungubu agenda mu ndege agenda muri jet privé n'aya mafaranga noneho minisiteri rero yarabimenye minisiteri y'ububanyi n'amahanga yarabimenye icyo gihe minisiteri y'ububanyi n'amahanga yaburwaga na Marc Rugenera naramuzi Rugenera Marc ubu afite abi Kigali hariya yari mu ishyaka rya PSD bamenya ko ibi byabaye basaba ambasaderi ndagije imana yuko yasubiza aya mafaranga kandi ubugure akabutesha agaciro arabyanga ntiyabikora ikindi cyagaragajwe n'igenzura nuko no mu kuyigurisha ntigeze akoresha ijya n'agaciro kugira ngo agaragaze byibura agaciro nyako k'inzu mwumva inzu yari yaraguzwe miliyoni 675,000 by'amafaransa akayigurisha miliyoni 1,685,000 yahitesheje agaciro k'icya kabiri urumva ushaka kwiba no kugurisha nyine yagurisha make kugira ngo ayavanemo
bon icyakabiri iri genzura ryagenye no muri bari ba konti za ambasade basanga ambasade y'u Rwanda mu France arifite konti ebyiri imwe muri yo yakoreshwaga na Ndagijimana ubwe n'umusirikare mukuru wabaga mu France barohejwe na leta y'u Rwanda witwaga Colonel Sébastien Ntahobari Sébastien Ntahobari avuka muri Butare nibo basinyaga ku konti iyo konti yaranyuzwaga amafaranga menshi cyane niyo yakoreshwaga mu kugura intwaro hirya no hino agasinywaho na Ndagijimana na Ntahobari amenshi rero bagiye bayagabana ku buryo bigeze muri 94 bariho batsindwa uho hari na kontra bagiye basinya n'uwitwa Colonel Barir babeshya ko azabagurira intwaro ariko amafaranga bakayigabanya iri ni igenzura ryabyerekanye raporo turefite ya audite noneho icya gatatu nuko ndagije imana muri aya mafaranga menshi yibye yageze naho ubujura bugeraho burengeje mu buryo n'umukozi we wo mu rugo kandi wahembwaga ubundi leta yishyurira abadiplomate n'abakozi bo mu ngo umukozi we wo mu rugo yamwambuye umushahara w'amezi 14 amezi 14 umuboyi umva umuntu wibye za miliyoni z'amadolari akambura umuboyi ibihumbi 77 by'amafaransa umuboyi wo mu rugo ubwo ni nk'amadolari 60,000 aya mafaranga rero mwavuga muti yayibye ate yafashe amafaranga ko ari wasinyaga kuri konti n'uyu witwa ntaho bari ayashyira kuri konti ye y'ubwe nyirizina konti y'ubwe wendagijima aho kuyaha umuboyi akayashyira kuri konti ye ntiyamuhemba uyu muboyi rero yaje kwishyurwa na leta y'u Rwanda nyuma aho jenoside ihagarikiwe kuko buriya bavuga ngo leta isimbura indi aho bigaragara uyu yarareze yasaba yuko yakwishyurwa umushahara we basanga ko atarishyuwe Ndagijimana yarayihembye umuboyi baramwishyura mwumve umuntu ubu ngubu ki ucyambara karavati akajya kuri YouTube akabiyereka agatangira kugira icyo ababwira yarakoze ibi ngibi mujye mumureba mumwandikire musubize muti turakuzi wa mujura we zana amafaranga y'igihugu watwaye igihugu kirakeneye ngo cyiteze imbere natwe turakeneye yishyure mituweli z'abaturage n'ibindi reka nsoreza rero izi ngero zifatika nazibahaye mu rwego rwo kubereka uburyo abapfobya jenoside banyura mu nzira nyinshi zirimo gusebya ubuyobozi bw'igihugu zirimo gushaka kwangisha abaturage leta kandi bagamije inyungu zabo bwite aba barashaka guhisha ubujura bakoze abandi banaha imana barudakemwa barashaka guhisha ironda bwoko ryabarenze bifuza kongera kugarura mu iki gihugu twe twubakiye kubumwe bw'abanyarwanda bose barashaka kutugarura muri uru rwango rwabo biduhaho rero urwango rwabo nibarwihamanire namwe mujye rero mumenya gusesengura murebe ibyiza bw'ubuyobozi bwa leta yacu muyishyigikire kuko ni leta yacu yanyu nta si yundi ni ubuyobozi bwiza bw'umuturage ijambo bw'umuturage agaciro bw'umuturage icyubahiro yambuwe imyaka yose aba bantu ubundi ntabwo muri cyangwa guhagombye kuba harabaye nk'ibindi mbabwira benshi barabatijwe paruwasi ya gatatu ni mibirizi yashinzwe mwaka w'1900 nakomenya ari ya kabiri 1900 ni ya gatatu save zaza mibirizi 1903 yagombye kuba nta kibazo cyahabaye cyo kwica nk'ibi ngibi iyo urebye amamethodiste bashingiwe ikibogora nabwo none mwaka karere idini raje ritangiriye ikibogora mwaka 1942 ADPR ahoze muyivuga ifite na n'insengero nyinshi cyane muri Nyamasheke na Rusizi ADPR nayo yatangiriye igihundwe dufashe nk'aya madini atatu gusa yatangiriye mu gace gatoya ka perefegitura imwe abaturage abakristo bayayobotse n'abakristo bagombye kuba barabanye koko kivandimwe bakumva ko bahuriye mu mwuka wera bahuriye muri Yesu na Yezu ariko bamwe barafashe bica abandi na bamwe mu bayobozi b'amadini bica abandi bica n'abakirisitu umwe mu batangije ADPR cyangwa gupasiteri Nsanzurwimo
niwe wishe abantu igihundwe n'ubu we naru afatanyije naru dakemwa mu gupfobya genocide mu bubirigi abo bantu rero nimujya mujya no gusenga mujye munasaba n'Imana ibatandukanye n'ibitekerezo byabo bantu musenge Imana mu bundi buryo kuko aba baracyafite abo babeshya baracyafata udufaranga bakagira abo batwoherereza mukumva ko ari cyo bakibabwira aba bariho barakora ibintu bibi reka rero nsoreza ahangaha nasoza nongera kwifuriza gukomera kuko amateka nk'aya iyo tuyagarutsemo abashaririye kandi aremereye ndanabizi yuko niyo tuvuze ibimenyetso nk'ibi hari abo bikomeretsa abo mu miryango y'abantu ntimugakomereke ahubwo mujye bibaha imbaraga zo gukomeza mwebwe kwerekana yuko ibitekerezo bibi mwatandukanye nabyo ko mwubaka igihugu cyacu cyatwese cyaburi munyarwanda kizira urwango bityo ababana bo mu myaka iri imbere bazaje nabuzukuru babo aya mateka bayibuka ariko rwose bari mu kindi gihugu kimwe abakurambere bavugaga ngo gitemba mata n'ubuki dukomeze twubaka urwanda rutemba mata n'ubuki urwanda rwa twese utarugo rudakemwa ashaka nandagira imana bashaka murakoze.